Twongeye kubasuhuza abakunzi b'iyi channel yacu, iyi channel ya YouTube ariyo yitwa Baho Natural Health Product. Kuko twagiye tubabwira yuko tuzajya tubagezaho ibintu karemano, ibintu bizagenda bigufasha cyane cyane bijyanye n'ibyo kurya. Hari ibyo kurya bishobora kuba byakoreshwa ku buryo byakurinda indwara, ndetse ukaba wabifata bikakubera ibyo kurya ariko binakuvura zimwe mu ndwara zigiye zitandukanye, bikaba byanakurinda indwara. Hari ibyagufasha kurinda indwara, ndetse kandi hari n'ibyagufasha kuba wakwivura, ndetse kandi ukanayiprofitiramo ibyo byo kurya. Ushobora kurya ibyo kurya bikakutungira ubuzima, bikakurinda n'indwara, ndetse bikaba byanagufasha kuvura zimwe mu ndwara. Nguko rero bigaragara, kandi hari n'ibyo kurya bimwe na bimwe warya aho kugira ngo bibe byakurinda, ahubwo ugasanga biguteye izindi ndwara, cyane cyane nk'indwara ziterwa n'imitima, indwara ziterwa no kurya urugimbo rwinshi. Ibyo byo kurya rero biba bifite urugimbo rwinshi, kuba byagutera indwara zitandukanye. Rero nkuko twabikubwiye rero, niba utari wakora subscribe, kanda hariya kuri subscribe, noneho ubashe kujya ubona ibiganiro tuzajya tunyuza hano kuri iyi channel yacu ya YouTube. Ubashe kuba wabikurikira 5 kuri 5. Rero niba utari wakora subscribe, kanda kuri subscribe, none numara ukanda subscribe, uhita ukanda kuri karakantu kameze nk'inzogera, uhite ujya ukurikirana ibiganiro tuzajya tunyuzaho. Kuko twajya tubabwira rero ko tuzajya tubagezaho ibintu karemano. Uyu munsi turagenda tuganira ku indimu cyangwa se bita limoni. Indimu rero iri mu bihingwa abantu benshi bakunze kuba bataha agaciro, cyangwa se babifata bakayifata nabi. Ugasanga umuntu afashe indimu akayifata nabi, rero ikaba yamubera ikibazo. Rero niyo mpamvu ugomba kuba rero wagenda udukurikira kuri iyi channel yacu, tukazagenda tugusobanurira ibyo bintu karemano. Rero indimu rero tugenda tubagezaho imwe mu mimaro 10 y'indimu utaruzi, cyangwa se wasanga unayizi, ariko bikaba byiza yuko wagenda uyimenya kugira ngo ubashe kuba wayikunda. Rero indimu ifasha mu gifu. Rero indimu ushobora kuba wayivanga ari amazi yawe, ushobora kuba wayavanga mu mazi ashyushye, noneho ayo mazi ukajya uyanwaho mu gitondo nimugoroba. Rero indimu ishobora kuba yagufasha ku bijyanye n'ikintu twita indigestion. Indigestion rero ni biriya bijyanye no igogora rikorwa nabi. Iyo ufite igogora rikorwa nabi, ukaba warya ibyo kurya ukumva mu nda byanga gushyiramo, mbese igogora rikagenda nabi, ushobora kuba wakoresha indimu. Yagufasha rero ku bijyanye n'igogora ry'ibyo wariye. Iyi ndimu rero ushobora kuba yagufasha ku maseseme, aribyo byita nausea cyangwa se noze. Amaseseme rero ushobora kugira amaseseme agiye atandukanye, bya bindi twita ibirungurira. Ushobora kuba wagenda ukoresha indimu, none ikaba yagenda ihangana nayo maseseme. Indimu kandi iguvura mu bijyanye nyine na digestion, cyangwa se n'urwo rwungano rw'igogora, ibijyanye na icyo twita parasite rero zishobora kuba zaboneka hariya muri ya myanya nyine y'ibyo kurya. Parasite cyangwa se ubukoko butoya bushobora kuba bwagaragara hariya mu rwungano ngogozi, indimu yagufasha. Akamaro ka kabiri rero k'indimu hari kugira uruhu rwiza, aribyo twita skin care. Byagiye bigaragara ko rero indimu ikize kuri vitamine C. Vitamin C. Rero iyi vitamine C, noneho kandi byagaragaye ko indimu ari icyo twita natural antiseptic, cyangwa se igenda ikuraho utuntu tubi tuba turi ku mubiri, utuntu tw'udukoko tuba turi ku mubiri, ibintu tw'uduhushi. Kandi byagiye bigaragara ko indimu ifasha uruhu, aribyo twita anti-aging. Kwa kuntu ushobora kuba wagira uruhu rwawe rukagenda rumera nk'urw'umusaza, ushobora kuba wagenda ufata indimu ukagenda uyisiga, ndetse ushobora kuba wanakoresha n'agasukari gake ukavanga n'indimu, warangiza ukajya wisiga ku mubiri wawe, ubundi uruhu rwawe rugahinduka nk'urw'uruhinja. Rero urumva rero ko indimu ifite akamaro. Indimu kandi izagufasha ku bijyanye, cyangwa se umumaro wa 3 w'indimu. Indimu izagufasha ku bijyanye n'amenyo yawe. Hari igihe uzasanga amenyo ava amaraso, ugasanga amenyo mu kanwa kawe. Rero ayo menyo ushobora kuba wafata indimu ukaba wagenda uyikoresha mu menyo, ukayikuba mu menyo ava amaraso. Ushobora kuba rero wakoresha indimu kandi iyo ufite impumuro mbi mu kanwa, ushobora kuba wakoresha indimu.
Akamaro ka kane rero k'indimu hari uko indimu ushobora kuba indimu ivura infection zo mu muhogo. Infection zo mu muhogo rero hari igihe bakumva mu muhogo hakurya kumva urukumira ukaba barashobora kuba bakoresha iyi ndimu. Nayo wayikoresha rero iyo ufite mu mihogo hakurya ushobora kuba wayikoresha ukamera nkaho ukaraga indimu nyine cyangwa se amazi yayo ukayakaraga mu bijyanye no mu muhogo ahasigaye ukabasha kuba wagenda ugira ubuzima buzira umuze. Rero kandi akamaro ka gatanu k'indimu, indimu ushobora kuba wayikoresha uri kugabanya ibiro. Niba ushaka kugira ngo ugabanye ibiro wajya urakoresha indimu mu mazi ashyushye, mu mazi ashyushye rero ukajya ugenda uyifata mu gitondo nimugoroba. Rero kandi akamaro ka gatandatu k'indimu rero, indimu ikontorora cyangwa se igabanya icyo twita high blood pressure cyangwa se umuvuduko ukabije w'amaraso, kubera ko indimu ifitemo icyo twita turabona icyo nakwita icyo twakwita cyangwa se scavenda free radicals, cyangwa se ni ukuvuga ngo gufata icyo twita free radicals cyangwa se ibira bijyanye n'amavuta ikayakamura, rero bikagufasha kuba imitsi yawe yagenda imererwa neza ndetse ikagabanya ibyo twita cholesterol cyangwa se urugimbu rubi. Urumva rero ko indimu ishobora kuba yakontorora high blood pressure cyangwa se umuvuduko ukabije w'amaraso. Indimu kandi akamaro ka karindwi k'indimu, indimu igufasha kujyanye n'ubuhumekero n'indwara zo mu buhumekero. Nk'abantu rero bakunze kuba barwara asima bagahumeka nabi bashobora kuba bakoresha indimu ikabasha kuba yagenda ibafasha kumererwa neza. Akamaro ka munane k'indimu rero, hari indimu ivura ibyo twita rheumatism cyangwa se rheumatoid arthritis cyangwa se bijyanye na kubabara mu ngingo. Ushobora kuba wayikoresha rero, byagiye bigaragara rero ko indimu iri mu byo twita diuretic. Diuretic rero ni ukuvuga ngo ni bya bindi bishobora kuba byatuma umuntu yihagarika imyanda ikaba yasohoka. Rero indimu ituma ujya kwihagarika bigatuma imyanda isohoka. Rero ukoresha indimu y'urwaye icyo twita kubabara mu ngingo n'ibindi byose by'amavunane wabikoresha. Indimu kandi byagiye bigaragara ko igabanya cyangwa se ishobora kuba yakuraho ibijyanye n'ibicurane ndetse no kugira umuriro mwinshi ndetse na ziriya ndwara abantu bita ngo umutwe. Rero indimu ishobora kuba yagufasha kuri biriya. Akamaro ka nyuma rero k'indimu, indimu ishobora kuba yakora mu kuyungurura amaraso. Ifite ubushobozi bwo kuba yayungurura amaraso. Rero niba ufite amaraso wenda ashobora kuba afite ikibazo bakugiye bati dufite infection mu maraso n'iki, ishobora kuba akoresha indimu rero ikazagenda iyungurura ayo maraso yawe. Niyo waba utarwaye nyine ayo maraso ameze neza, ariko wagenda uyikoresha ikabasha kuba yayungurura ayo maraso. Rero urumva ko indimu ari ntagereranywa. Rero ni weho utaruzi uko ubakoresha indimu rero wabasha kuba rero wagenda uyikoresha uyu munsi ugatangira kuyikoresha. Hari abaza bati rero se indimu tuzayikoresha gute? Indimu rero ukuntu uzayikoresha, niba ufite ibiro biri munsi ya 70, ushobora kuba rero wagenda ukoresha kimwe cya kabiri cy'indimu ukagenda ugishyira rero mu mazi angana n'ikirahuri, amazi ashyushye. Warangiza iyo ndimu rero ukagenda ayo mazi uyafataho mu gitondo na nimugoroba. Niba rero ufite ibiro birenga 70, ibiro bya hejuru ya 70, ufata indimu yose ukaba washyira nyine mu kirahuri cy'amazi. Iyo ndimu yose ukashyira mu kirahuri cy'amazi rero ukagenda ushyira mu mazi, mu kirahuri cy'amazi ashyushye. Warangiza ukayikamuramo, warangiza ukajya uyanywa mu gitondo na nimugoroba. Birumvikana rero niba ukeneye kumenya ibintu karemano, niba ukeneye kuba watugana, ukeneye kuba waza tukagufasha kubijyanye no kuba wagenda udutelefone cyangwa se ukeneye ibindi bisobanura ku bintu karemano. Hari igihe wavuga uti wenda ngiye nkeneye kuba mwansobanurira ku bintu karemano, mushobora kuba mwangezaho ibijyanye n'ibintu karemano byamfasha, kuko dore ko tuba dufite amasezame, tuba dufite ubuki, tuba dufite za romari, tuba dufite za noix de cajou, tuba dufite ibintu byinshi bitandukanye karemano. Ukeneye ibintu karemano bishobora kuba byagufasha mu buzima, wagenda nyine unyura ku uruwo
uno murongo wa telefone twagiye dushyira hariya nyine kuri iyo foto. Rero wagenda ubona iyo contact nyine niyo wagenda utelefona ukatubaza. Rero mugire ibihe byiza kandi mukomeze mugire amahoro y'Imana naho ubutaha.